Mwiriwe. Komera. Ndakomeye. Uragenda. Makuru y'iminsi. Ni aya ngaya ameze neza. Ugiye se? Iyo nshaka. Uri kuva aho udashaka. Wakujyayo. Ariko ufite utugambo twinshi. Ese. Uvuye se? Mvuye kubungera nka roho mbi nyine mba ndi kugenda ahantu hose. Nabuze nicyo nkora. Ese wicaye hamwe iwanyu ukaryama wabiki? Ntabwo muri sindi kubona ibitotsi nyine n'amahoro nta mahwemo mfite. Ese Nyambo nkubaze? Nyambo? Mbaza. Nkwegere. Ko n'undi ndi kurengana koko wambaye ukambohora. Ese ndakuboshye? Nta mahoro mfite muri ino minsi nyine, nta mutekano mu mutima. Ngerageza kuza gusaba n'imbabazi bikanga, simbashe kukubona nyine ngo ushaka iki ko nkubabarira? Ni ukuri mbabarira Nyambo. Ese iyo wari ubikeneye ntabwo wari kuza mu rugo gufata igisubizo? Njyewe mbonye ndi inzererezi ku buryo muhura mu muhanda ugahita umbaza igisubizo. Kandi mpora nza mu rugo iwanyu bakambwira ko udashaka kubonana nanjye nyine ngo uri mbaribuze. Iki? Wowe uza mu rugo wowe? Njyewe ni ukuri ko Imana nazaga iwanyu buri munsi nza bakansubiza, nanjye nigeze kuza n'inshuro nka zingahe, Yves muha agapapuro gasaba imbabazi gasobanura ibintu byose ukuntu byagenze, ndi kwisobanura arambwira ngo araza kukaguhereza, ndongera ndagaruka barambwira ngo ntabwo ushaka kubonana nanjye ngo uracyameze nabi, ntegereza no ku muryango nyine ndagutegereza ngo ndebe ko byuzuye uraza no gusohoka ugiye nko ku muhanda ngo ngubone, ntiwasohoka, ndongera ndagaruka na Gahima nawe ambwira ko udahari. Wagiye kuza mu rugo? Nakumva nagize pe, kandi birimo birangora ko nagufite mu buzima bwanjye. Basi gerageza umbohore. Ese ubundi umuntu akubabariye urumva wasubira ku murongo? Ibyo twapfuye ku buryo tutakongera ko bipfa? Ndaraye n'izina n'imbere y'Imana ntabwo nshobora kongera gukora ikintu icyo ari cyo cyose cyakubabaza. Wenda reka bino tubifate nk'aho byari igeragezwa nyine, kugira ngo nizera ko buri kimwe cyose kibaho kubw'impamvu. Ariko umpaye amahirwe ya nyuma ukagerageza kumbohora, nimba kuko unkunda kuki wishimiye ko nanjye mbaho ino minsi yose? Si ndi umuntu, ndi umuntu nanjye nakosa, kandi ni ukuri kw'Imana basi mfukame kugira wizere ko nta kintu nigeze nkora. Wowe urimo urashaka kumwemerera ibintu nakoze kugira bimare iki koko? Mbaye narabikoze nabikwemerera, gusa ninjye wishimiye kubaho ino minsi yose nkurakaje. Nyambo, urambabariye? Yego, urambabariye? Yego, urambabariye Nyambo? Iyo nanjye ndambiwe kubaho nishimye. Urambabariye? Yego, urambabariye? Tujya muri dusubirane dukundane nanone. Noneho ngiye kubaho ntuje nekane. Nyine urambabariye, ngiye kongera nsubirane nawe ibintu byose bigenda neza uko byagendaga. Yego, ntuzongere. Nongeye Imana nayo ntizambabariye, sibyo? Duce tumanuka hano.